mu mutima w'umuntu ngo hamamo ibyumba bine. Muri ibyo icyo ngiye kuvuga ni kimwe. Twebwe abana b'abantu hari intege nkeya ziri muri twebwe tutiyiziho. Imana itubonamo ikamenya neza ko mu gihe cyose tutaruzura umwuka wera, tutarahabwa umwuka wera, tutabasha kuyihamya, hari ibintu utiyiziho. Hari umwarimu twajyaga tugira yajyaga tubwira ngo fanta koka uyiteretse hari ku meza ngo ntabwo wayimenya ko izi gutomboka, ngo ariko uyifashe ukayicugusa ngo nibwo wamenya ko izi gutomboka. Twese tutaragera imbere y'ibiducugusa, tutaragera imbere y'ibituzunguza, hari intege nke tutiyiziho. Birababaje kubaho mu buzima bw'intege nkeya, birababaje kubaho mu buzima butsindwa buri munsi kandi Mwuka Wera yaraje. Kandi umuntu ntagira inyota yo gushaka Umwuka Wera wamugira umugabo kugira ngo agende atsinda. Umwuka Wera yaje. Haleluya, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abakunzi b'Agakiza TV. Nejejwe no kongera kubana namwe muri uyu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana kugira ngo tuganire. Turagushimiye Mukiza mwiza, turakubashye kuri aya masaha, usumba byose, izina ryawe witwa Uwiteka, waraturemye turi imirimo y'intoki zawe, kandi waturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Hari icyo waduhamagariye kandi uyu mwanya tugiye kugikora. Ndakwinginze Mwami kugira ngo muri uyu mwanya ube kumwe natwe mu izina rya Yesu Kristo. Uzi iby'imitima izumvira ijambo ikeneye, uzi ibyayifasha n'ibyayigirira umumaro. Niyo mpamvu tuguhaye umwanya kugira ngo abe ari wowe uvugana natwe. Turasamye Kristo, wuzuza akanwa kacu. Tubyambaje mu izina rya Yesu twizeye, amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere, duhere ku murongo wa gatandatu. Reka dusome Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere guhera ku murongo wa gatandatu. Haranditse ngo, nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese Mwami, iki ni cyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisiraheli? Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe Data yagennye n'ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa imbaraga Mwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi, amen. Reka dusubiremo. Haranditse ngo, nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese Mwami, iki ni cyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisirayeli? Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe Data yagennye n'ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi, amen. Dusomye ijambo ry'Imana. Nahaye umutwe uvuga ngo, Umwuka Wera naza tuzaba abagabo. Aya magambo dusomye ni amakuru yabaye kuri Kristo amaze kuzuka. Bibiliya iratubwira ngo yiyeretse abigishwa be mu minsi 40. Umunsi wa 40 ugeze ngo yarabafashe, abateraniriza hamwe, atangira kubaganiriza. Abateraniriza hamwe ngo yabategetse kutava i Yerusalemu. Amaze kubateranyiriza i Yerusalemu, aravuga ngo barindire ibyo Data yasezeranye, ibyo nawe yari yarababwiye.
atangiye kubaganiriza rero ababwira ko Yohana yabatirishaga amazi ariko bo mu minsi mikeya bazabatirishwa umwuka wera bagira amatsiko y'ikintu kigiye kubaho kuko bari bari kumubona mu buryo budasanzwe yari yarazutse atagifite umubiri nk'uwo bari bamuziho kuko ngo muri iyo minsi 40 yabiyerekaga babaga bari kumwe bajya kubona bakabona bagezeho batazaho aciye ibyo rero bikababereka ko bari bamubonagamo ubundi butware bakamubonamo ubundi bushobozi atangiye kubaganiriza rero ko mu minsi mikeya bazabatirishwa umwuka wera atangiye kubaganiriza bagira amatsiko baravuga ngo none se byaba bihindutse ukabugiye kuba umwami ukabugiye kudutsindira ingoma y'abaroma yadukoronije bamubaza ibibazo arangije ngo arababwira ngo ibyo si ibyanyu ntabwo ari ryo jambo mbafite uyu munsi ahubwo mutega amatwi mwumve ijambo mbafitiye mwumve ijambo ritumye mbateranya ijambo nyamukuru yari abafitiye kuri uyu munsi ryariri ribabwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi iri jambo amatwi yabo mpamya ko atayumvaga neza ngo basobanukirwe icyababwiye kandi n'iryo rya nyuma yababwiye ngo ahita akura amaguru ye hasi ku butaka azamurwa bakimureba iryo n'iryo jambo rya nyuma Yesu yavuganye nabo muri iyo minsi 40 yari amaze kuzuka abiyereka ntabwo umwuka wera amubasezeranya ntabwo bamwumvaga ntabwo bumvaga imbaraga ze ntabwo bumvaga uburyo umwuka wera zasigara mu cyimbo cya Kristo nk'uko bajyaga babona ari kumwe nabo abafasha abaganiriza hanyuma agende hasigare umwuka wera ntabwo ubwenge bwabo bwabishyikiriye nta nubwo bahise bahishurirwa umwuka wera yababwiraga niyo mpamvu amaze kuzamuka ngo akuye ibirenge hasi bakomeje bamureba bakomeza bamutumbira bakomeza bamukurikirana kugeza ngubwo igicu cyamubakingirije igicu kimaze kumubakingiriza bananirwa gukura ya maso barakomeza barararama baribazaga ngo baragiye baribazaga ngo baradusize ntabwo ibyo yarababwiye ngo bagende bategereze ntabwo ibyo yarababwiye ngo bazahabwa umwuka wera uzabagira abagabo ntabwo ubwenge bwabo bwari bwabishyikiriye ku buryo bari kubona agiye ngo bahite bibwiriza ngo bakate bagende kurindira hoya ahubwo babaye nk'abatagize icyo babwirwa barashoberwa birabayobera barakomeza baritumbirira barakomeza birebera uburyo yarenze bamurebye bakimubona ariko bakomeza no kumureba batamureba bagumya ya maso ijuru rirababona ko bashobewe rirababona ko bababajwe n'uko abakuwemo ijuru riboherereza ngo abagabo babiri kugira ngo bakure ya maso ngo barababwira ngo bagabo bene data ni iki gitumye muraraba mureba mu ijuru ni Yesu wakuwemo azaza cyo nk'uko mubonye agiye icyo nicyo cyonyine cyatumye ngo bakura ya maso hanyuma imitima yabo irongera iragaruka batangira gutekereza ibyo abo bagabo bababwiye noneho bibuka nibyo Yesu yasize ababwiye ngo bagende bategereze kandi bagume mu murwa barindire isezerano iryo data yari yarasezeranye data yari yararisezeranije uhereye kera mu isezerano rya kera kuko umwuka wera abahanuzi bagiye bamuhanura Ezekiyeli yaramuhanuye akajya abwira Abisiraheli batazi ibyari byo akababwira ngo nzabanyanyagiza ha amazi meza muzatungana akababwira ngo nzabakuramo
umutima ukomeye nkibuye mbashyiremo umutima woroshye akababwira ngo nzabashyiramo umwuka wanjye atume mwitondera amategeko n'amateka yanjye mukayasohoza byari byarabananiye kubisohoza ariko Imana irareba iritegereza ibona ikintu kizabashisha umwana w'umuntu gusohoza amategeko n'amateka by'Imana ari uko yamushyira mu mwuka wayo wera rero data yari yarabisezeranye arabisezerana abayoweri barabihanura bakajya bavuga ngo mu minsi y'imperuka nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose abasore n'abakobwa bahanure abasaza barote bakabihanura bakabyumva rero Yesu nawe agiye kugenda ya ataragenda yakomezaga bibabwira ko azatandukanwa nabo akababwira ngo ariko nubwo nzagenda nzaboherereza umufasha akababwira n'umumaro uwo mufasha azabagirira akavuga ngo sinzabasiga nk'imfubyi umufasha naza azabayobora mu kuri kose umufasha naza azabibutsa ibyo nababwiye umufasha naza azabigisha ababwira imimaro myinshi azabagirira ariko umumaro ukomeye hano dusomye kandi nifuza ko ariwo tuganira nuko umwuka wera yari kuza akabagira abagabo Haleluya. Arababwira ngo umwuka wera naza. Muzahabwa umwuka wera kandi umwuka wera nabaza muzaba bagabo bo kumpamya. Ababwira kandi ko bazamuhamya ahantu hatari hafi. Ababwira ko bagomba kuzamuhamya uhereye I Yerusalemu. Ukajya Yudaya, ukajya I Samari, ukageza ku mpera y'isi. Yarabahaye umurimo ukomeye cyane. Ntabwo inyama n'amaraso byari kubabashisha gukora uyu murimo wo guhamya Yesu. Bari bafite ubutumwa bukomeye bwo kuvuka ko Yesu abayuda bishe bakamubamba. Yapfuye akazuka kandi uwo munsi bari kuvuga bakamuhamiriza ko ari umwami na Kristo bagombaga guhamya ko yicaye iburyo bwase atakiri mu gituro byari ibintu byasabaga rero izindi mbaraga niyo mpamva kigenda ntabwo yababwiye ngo ngaho nimugende mutangire mu mpamye kuko yarazi ko nta mbaraga zabyo bafite ahubwo yarababwiye ni ngo nimugende murindire mubanze mutegereze mubanze mundindire kugira ngo mbuzuze umwuka wera mbabatirishe uyu mwuka wera Yohana yajyaga avuga ngo ngiyewe ndababatirisha amazi ngo mwihane ariko inyuma yanjye harundi undusha ubushobozi akababwira ngo uwo nguwo azabatirisha umwuka wera n'umuriro rero yarababwiye ngo nimubanze mugende murindire uwo mubatizo usanzwe mwarawubatijwe ntabwo wabahesha kumpamya ngo mubishobore kugeza ku mpera y'isi ariko uwo nzababatiza uzabagira abagabo ku buryo muzampamya isi yose ikamenya Imana ishimwe haleluya bari bafite uyu murimo rero ukomeye bagombaga gukora ruko bahawe umwuka wera nkuko yarababwiye baragenda barategereza iminsi 10 ku munsi wa 10 ugeze basohorezwa isezerano iyo dusomye mu bice bibiri haravuga ngo umunsi wa Pentecote usohoye ngo bose bari hamwe mu mwanya umwe ngo bahuje umutima ngo nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwirinzu bari bicayemo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga indimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga ntabwo bagiye ngo bategereze ngo bahebe Imana ishimwe kuko ari Imana isezeranye ikanasohoza Imana irinda ijambo ivuze ikarisohoza yigeze kubwira Mariya iramubwira ko azabyara Yesu ariko marayika ngo abibwira Mariya aravuga ngo ibyo birashoboka gute bishoboka bite ariko ngo yaramusubije ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere
habwa ijambo Imana yababwiye yuko bazuzuzwa umwuka wera ryaheze ahubwo mu minsi 10 ryarasohoye babatizwa mu mwuka wera ubu mwanya baba bagabo ikitwereka ko babaye abagabo nuko ngo bahise basohoka basohoka mu cyumba barimo batangira guhamya Yesu ngo bakavuga ngo wa wundi mwishe ngo mukamubamba ngo ni ukoze ibingibi murebe ayo magambo yari amagambo abihiye abantu kubwira umuntu uko yishe yarishe n'umutima w'umushinja ariko kujya kubimusubiriramo kandi uburi kumurisha umutima ariko barabihamije barababwira ngo wa wundi mwishe hanyuma mukamubamba niba ukoze ibi ngibi murebo ntabwo babashaga kubivuga bataraba abagabo hanyuma batangira guhamya Yesu baramuvuga baramuvuga bari bafite umurimo rero ukomeye wo kujyana ubutumwa kuzageza ku mpera y'isi byasabaga izi mbaraga barazihawe batangiye kujyana ubutumwa barabuvuga ntibabwemere Mani shimu. Ngo bakavuga ubutumwa bwiza bakavuga ko Yesu yapfuye bakavuga ko Yesu yazutse bakavuga ko Yesu yasubiye mu ijuru ngo abandi ngo bikabajya mu matwi bakajya babwira ngo nimuceceke ntimwongere guhamya muri iryo zina ariko ngo Petero akababwira ngo ntago twakwiyumanganya ntago twakwiyumanganya ngo tutavuga ibyo twumvise n'ibyo twabonye Yesu yarapfuye turabibona kandi arazuka turabibona kandi asubira mu ijuru turabibona bakavuga ngo twebwe turabagabo bibyo ngo bakabafunga kugira ngo badahamya muri iryo zina ariko ntibibabuze gukomeza guhamya muri iryo zina bafungaga umwe abandi bagasigara ku mavi bavuga ngo mwami Yesu utubohorera umuntu wacu bigeze gufunga Petero ngo abitorero bagira umwete wo gusenga ntibicara barasenga barasenga iyi mbaraga ziba zitaje iyo baba batabaye abagabo byarashobokaga ko bari gufunga umwe abandi bakabivamo bagatatana ariko kuko imbaraga z'umwuka wera zari zaje zikabagira abagabo bafungaga umwe abandi bakajya mu cyumba bakavuga bati Imana tuzi ko ufite ubushobozi tuzi ko ufite imbaraga tuzi ko wabasha kumufungura udufungurire umuntu wacu Imana ishimwe ubundi hari gihe tujya tubaho mu buzima busanzwe utarahabwa iyi mpano y'umwuka wera ukajya wibwira ko ufite imbaraga ukajya wibwira ko hari ibyo washobora ariko Imana yo iyikurebye imenye imbaraga zawe aho zigarukira niyo mpamvu iyi mpano y'umwuka wera abizera bose barayikwiriye kuko inyama n'amaraso ntago byahamya Yesu kugeza kugupfa tujye tubona urugero rwiza rwa Petero Yesu yenda gufatwa ngo bambwe ngo yarababwiye ngo iri joro ibyanjye biri bubahemuze hanyuma Petero ngo aramubwira ngo mwami nubwo abandi bose byabahemuza njyewe ntabwo nakuvaho Yesu ngo aramubwira ngo iri joro ngo inkoko itarabika ngo uri bube unyihakanye gatatu Petero ngo yumva ntabyumva uko yiyumvaga uko yumvaga akunze Yesu uko yumvaga amaramaje mu mutima ngo yumvaga atamwihakana ariko abantu bize filozofi baravuga ngo mu mutima w'umuntu ngo hamama ibyumba bine muri byo icyo ngiye kuvuga ni kimwe icyumba kimwe kiba mu mutima w'umuntu nikirimo iby'Imana ituziho twebwe tutiyiziho Petero Yesu yaramuzi intege nkeya zageza ku rwego yamwihakanira imbere y'umuja ariko Petero we izo ntege nkeya ntabwo yaraziyiziho niyo mpamvu yarahiye akirenga akavuga ngo sinakwihakana twebwe abana b'abantu hari intege nkeya ziri muri twebwe tutiyiziho Imana itubonamo
ikamenya neza ko mu gihe cyose tutaruzura umwuka wera, tutarahabwa umwuka wera, tutabasha kuyihamya. Yarangiza ikatubwira ngo nimushaka uwo mwuka wera kugira ngo muba abagabo bo kumpamya kugeza ku rupfu. Hanyuma rero Petero yaje kubyemera ari uko amwihakanye. Yesu ngo aramukebuka amaze kumwihakana gatatu, ngo Petero yibuka amagambo yamubwiye arangije araturika ararira. Hari ibintu utiyiziho. Hari umwarimu twajyaga tugira ajyaga tubwira ngo fanta koka uyiteretse hari ku meza ngo ntabwo wayimenya ko izi gutomboka, ngo ariko uyifashe ukayicugusa ngo nibwo wamenya ko izi gutomboka. Twese tutaragera imbere y'ibiducugusa, tutaragera imbere y'ibituzunguza, hari intege nke tutiyiziho. Umuntu afite amafaranga ntabwo yamenya uko yakwitwara yakenye nta n'igiceri afite mu mufuka. Umuntu adafite amafaranga ntabwo yamenya uko yakwitwara mu gihe yaba yayagize akagwira akagira ibisaga. Ariko umuntu yuzuye umwuka wera, umwuka wera atugira abagabo bo guhamya Yesu twashonje tukaguma tukamuhamya, twahaze tukagumiza tukamuhamya. Hari abantu bava mu guhamya Yesu kubera ko bashonje. Nimvuga gusonza wumva ubukene kubera ko bakenye, minervale yabuze y'abana, akazi kabuze, ubushomeri bwinjiye, umuntu akicara akavuga ngo ariko ubundi Yesu nkorera mariye iki. Hari abandi nabo bananirwa guhamya Yesu kubera ko bagize ibisaga. Afite amazu menshi, yagize amamodoka, afite amafaranga kuri konte, hanyuma agatangira kwibaza ngo ariko ubundi Yesu ndamushakaho iki. Ariko mwuka wera iyo yaje, ikintu adukorera ni uko aduha imbaraga zo guhamya twahaze cyangwa twashonje. Yesu yigeze kubwira Abisirayeli bakiri mu butayu bava mu Egiputa bari kugana i Kanani, arababwira ngo dore rero ubwo mbavanye mu buretwa nkaba mbajyana mu gihugu cyiza cy'amata n'ubuki, nimumara kujya mu gahaga ntimuzibagirwe. Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa ikabambutsa inyanja itukura igakora bya bindi byose, ntimuzibagirwe. Kamere y'umuntu iribagirwa. Umuntu ashobora kwibagirwa yibagijwe n'intambara, yibagijwe n'ibibazo cyangwa se akanibagizwa n'ibisubizo. Ariko ikintu kitugira abagabo, ikintu cyabasha gutuma uhagarara ukaguma uri stable mu byo urimo, ni uko waba wahawe umwuka wera, wabatijwe muri uyu mubatizo w'umwuka wera. Pawulo yari yarawuhawe, yari yarabatijwe muri uyu mubatizo, akajya avuga ngo njyewe nzi kuba mu bisaga, nzi kugira ibisaga, ariko akavuga ngo kandi nzi no kubaho mu byoroheje, kandi byose nkanyurwa n'uko ndi. Umwuka wera ni wo watubashisha gukora ibyo ngibyo. Umwuka wera ni wo wakubashisha guhamya ukubitwa, ugahamya Yesu utemerwa. Ubundi iyo tuvuze ibintu ukabona abantu barabihinyuye, ukavuga ibintu ukabona abantu benshi ntibabyemeye, ukavuga ibintu ukabona urimo kubizira, ugerageza kubivamo buhoro buhoro, ukagenda utera intambwe ubivamo, ukavuga uti ibi bintu namenera amaraso reka mbireke, ibi bintu binjyana muri prison reka mbivemo. Ariko umwuka wera iyo yaje atugira abantu bari determine, abantu bazi kwiyemeza, bazi gufata icyemezo hanyuma bakagihagararaho kugeza ku rupfu. Aba bigishwa izi ntumwa, aba batubanjirije bo mu itorero rya mbere, bari bafite imbaraga z'umutima zitangaje, kuko bicaga umwe abandi ntibatinye, abandi bagakomeza ntibihakane Yesu, bagakomeza bakamuvuga, bagakomeza bakamuhamya.
Pawulo yigeze kuvuga ngo nubwo amaraso yanjye yaba yo kumishwa ku gicaniro ku bwanyu nabyemera. Nta kindi cyabateraga izo mbaraga ni umwuka wera. Imana ishimwe, dushaka uwo mwuka wera. Ndi kugana ku musozo, Imana idushoboze tugire inyota. Iri ni isezerano ryacu, ni isezerano ry'abantu bose. Petero abivuga abibwira abantu ari kwigisha aravuga ngo ni isezerano ryanyu n'abazabakomokaho bose n'abazizera umwami Yesu bose. Birababaje kubaho mu buzima bw'intege nkeya, birababaje kubaho mu buzima butsindwa buri munsi kandi mwuka wera yaraje. Kandi umuntu ntagira inyota yo gushaka umwuka wera wamugira umugabo kugira ngo agende atsinda atsinda. Umwuka wera yaje, hari ibintu byinshi ahindura muri twebwe. Umwuka wera aduhindura kuba bashya. Bya bindi byose byari byaratugoye byaratubase tukabitsinda. Reka dusenge Imana. Gira inyota ushaka umwuka wera. Nubwo umwuka wera, nubona umwuka wera uzahamya Yesu. Niyo misiyo dufite, abitorero misiyo dufite, niyo kuvuga Yesu kugeza ku mpera y'isi. Niyo kubwira abantu bakiruhiye mu byaha ko hari umuntu wabaruhura. Niyo kubwira abantu bakiri mu bubata ko hari umuntu wabashyira mu mudendezo. Izo mbaraga nta handi twazikura zo kubivuga kugeza ku munota wacu wa nyuma atari muri uyu mubatizo w'umwuka wera. Nawe ushaka umwuka wera azaguhindura ubwawe, azakubashisha gusohoza misiyo ufite mu isi yo guhamya Yesu ko yapfuye akazuka kandi akaba ariho atagipfa kandi akaba aruhura abarushye. Turagushimiye Mana kandi turaguhimbaje. Uri mwiza kandi ugira neza, nta uhwanye nawe mu ijuru no mu isi. Wambaye icyubahiro kandi wambaye gukomera. Hahirwa bakwiringiye kandi hahirwa abantu bagufiteho umutabazi. Ijambo ryawe ritugezeho riratubwiye ngo tuzahabwa imbaraga umwuka wera natumanukira kandi tuzaba abagabo. Nsengeye abazumva iri jambo bose kugira ngo ubatere inyota, abataruzura umwuka wera ububuzuze, abawuzuye nabo bajye bakomeza kuwuzura bahindurwe bashya muri wowe, bajye bava mu bwiza bajya mu bundi bwiza. Hiri ijambo ryawe mu mitima yacu Mwami. Ijambo ryawe rigume muri twebwe kandi gera imbuto nyinshi, imbuto zaryo zigumeho mu izina rya Yesu. Amen.